nababwira nuko Davis Cup ni igikombe cy'isi cya tennis nubwo biba biri mu byiciro tukaba turi mu cyiciro cya kane cya Afrika no kuvuga ngo ibihugu byose byo muri Afrika biri muri icyo cyiciro uretse byashoboye kujya imbere bikajya mu cyiciro cya gatatu twari ibihugu 17 rero bihatanira imyanya ibiri yo kuzamurwa mu ntera kuzamurwa mu cyiciro cya gatatu hanyuma ikipe yari iburangirize hano ni yari buzarangirize ku bindi bihugu 8 byari muri Cameroon nizo bizazamuka iri rushanwa rero kuritegura ni guhabwa kuritegura ni by'agaciro kuko abari ibihugu byinshi birishaka ariko kuba barahisemo u Rwanda ni kigaragaza ko hari agaciro bahaye u Rwanda ndetse n'ishyirahamwe rya tennis byo mu Rwanda biturutse ko dusanzwe dutegura amarushanwa mpuzamahanga tukayategura neza biturutse yuko turi n'abanyamuryango ba ITF kandi abanyamuryango beza imisanzu turayitanga tukitabira amarushanwa ikindi nuko na tennis yacu mu Rwanda imaze kugera ku rwego rwiza ibyo byose rero bishyize hamwe biza gutuma ITF ivuga yemera ubusabe bwacu dutsinda abandi bari barikeneye rero twarariteguye hano mu Rwanda haje ibihugu 9 mu mirongo murabizi ibihugu birimo Angola kuva Afrika yose mbega kuri Angola, Botswana, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Togo, Sudani, Tanzania, Uganda byari ibihugu 9 n'u Rwanda rurimo amarushanwa rero twateguye neza byinshi mushobora no kubibwirwa n'abahaje ariko amakuru dufite yavuye mu buyobozi bwa ITF bahagarariwe n'umuntu wabo hano batubwiye ko nta kibazo gikomeye cyagaragaye ndetse nta n'ikibazo muri rusange cyagaragaye abakinnyi abatoza abayobozi b'amafederasiyo y'ibyo bihugu baje ahangaha rwose batubwira yuko nta kibazo cyabaye amarushanwa yagenze neza turarangije rero dusoje irushanwa kandi turisoje neza mu Rwanda hari byinshi twakwishimira icyambere nubwo tutikarifiye ngo dukomeze cyiciro cy'ujya hejuru tugeze ku mukino wa nyuma biduhaye n'amanota yandi kuzamuka mu ntera uko bigaragara muri ntuza muri Afrika ubu rero nuvuga ngo birangiye neza ikindi hari ibyo bisigiye abakinnyi bacu kuko iyo uhatanye n'abantu hari ibyo ugenda wiga iterambere ry'umukino wa tennis nabyo biryungukiramo icya kabiri nuko n'igihugu bwacyo kibyungukiramo abantu bangana gutya bose hari amahoteli bararamo hari amafaranga basiga ahangaha hari n'isura y'igihugu igenda igaragara neza cyane cyane mu gutegura amarushanwa nk'aya ngaya akomeye siyo ya mbere u Rwanda rero nabyo hari byinshi twabyungukiyeho muri make rero twateguye irushanwa neza rigenze neza rirangiye neza intego yacu twifuzaga ntitwigezeho uko twabyifuza kugira ngo tujye imbere ariko hari icyo tuvanyemo gituma tuzongera kwitegura kuryakira ariko tunashaka uko nitunaryakira n'ubutaha tugomba kuzamuka mu ntera abana muri uyu mukino wa tennis mu Rwanda tuhagaze neza ngira ngo nari nabikomojeho ko muri aka karere ngira ngo no kuba tugeze kuri uyu mukino hari icyo birerekana yuko hari urwego turiho mu rwego turiho ndetse uretse no muri irushanwa gusa hari n'ayandi twateguye yo muri aka karere ko muri Eastern Africa
batarengeje imyaka 18. U Rwanda rwaratsinze kandi si nabo bwa mbere twari twaranatsinze n'umwaka ushize muri iyo kategori. No kuvuga ngo urubyiruko rurimo rurazamuka ruranakunda tennis. Ibi kandi byose biva muri gahunda dutegura. Dufite gahunda yitwa Junior Tennis Initiative itangirana n'abana bato, tukabarera, tubafasha muri byose, tubaha amaraketi, tubaha udupira, tukabaha abatoza, noneho mukagenda mushakamo impano. Izo mpano zivuyemo nizo noneho dutoramo abakinnyi duteza imbere. Nk'aba bakinnyi bose mwabonye benshi banyuze muri iyo program. Haracyari byinshi byo gukora. Haracyari byinshi byo gukora kugira ngo twe gushimishwa n'uru rwego turiho turunarurenge tujye hejuru. Twashishikariza rero abantu no kuza muri uyu mukino wa tennis. Ababyeyi baduha abana, ababyeyi baze bumve yuko no muri tennis hari n'amahirwe mu buzima. Urugero rworoshye ni nk'uyu mwana umwe wari muri ekipe y'igihugu, ubu ngubu ariga muri Amerika, twaramuzanye ngo akine iryo rushanwa, ariko ariga yigira kuri buruse yuko akinira university yo muri Amerika. Murumva rero yuko birimo amahirwe. Cya kabiri, umukino wa tennis kimwe n'indi mikino bitanga discipline mu bana. Aho umwana kugira mu biyobyabwenge, mu busambanyi cyangwa mu bindi ngeso zitari ngombwa mu buzima, bifasha umwana kugira discipline n'ubuzima bwiza. Tennis rero abana bariho barayiyoboka, ariko ntabwo yari yakamenyekanye cyane. Turifuza yuko ari namwe nk'abanyamakuru mwajya mufasha kurimenyekanisha nk'umukino mwiza witabirwa n'umuntu, ukwiye kwitabirwa n'abantu benshi. Hari indangagaciro za Kinyarwanda twese tuzi, ubupfura, ubutwari, ubwitange, mbega muri rusange uburere mboneragihugu bugira umuntu ko wuzuye. Mu mukino wa tennis uzarebe iyo ukoze ikosa cyangwa ukivumbura cyangwa ukarakara cyangwa ukaba wakubita na rakete hasi, barabiguhanira. Bakwigisha kubahana, bakwigisha kubaha n'ibikoresho ukoresha, bakwigisha umuco wo gushyikirana no kubana no ubupfura, mbega muri rusange ubupfura. Buriya niyo mpamvu utazigera ubona umukinnyi wa tennis mu kibuga atuka undi cyangwa atuka umusifuzi cyangwa icyo umusifuzi amubwiye aracyemera. Icyo bivuze ubupfura, kumenya uko witwara mu buzima. Mu Cyongereza bawita a gentleman's game, bijyanye na ya ndangagaciro y'u Rwanda y'umuntu w'imfura, umuntu wiyubaha akubaha n'abandi, bikanakubaka mu mutwe. Kuko burya muri tennis abakinnyi bari mu kibuga bose mu byerekeye tekinike baba basa n'abanganya, ariko bigusaba gukoresha ubwenge. Bishobora gukoresha ubwenge ukamenya umupira ngushyirihe, nkora iki gute. Naho ubundi uri umuntu uri aho utagira gahunda, nta nubwo wanakina tennis. Ya discipline rero birafasha. Ni ikintu cyubaka umuntu, kikamugira n'ishyaka. Rya shyaka tuvuga naryo ni kimwe mu ndangagaciro tuvuga. Iyo umuntu ugira ishyaka, byo tuvuga mu Rwanda, nk'ubu barebaga ko bose bari bambaye amashati y'u Rwanda, bambaye u Rwanda. Buriya ajya mu kibuga ari nk'umuntu ugiye ku rugamba. Byigisha rero bya bintu babwiraga ishyaka, ubutwari. Ukavuga uti ngiyemo ngomba guhatana, akagira ubutwari nubwo yaba akeka ko umuri imbere amurusha umukino, ariko akajyanamo ubutwari wo kuvuga ngo sinjyemo ntinye, ndajyamo ngiye gukina nawe ngiye gutsinda. So hari ubutwari, hari ubupfura, usanga hari abantu bihurira n'uyu mukino wa tennis. Niyo mpamvu rero tubona twebwe ari umukino mwiza, kwigisha imyifatire ariyo discipline twavugaga,
ubutwari, ubupfura, kuba sinzi ukuntu wenda mu Kinyarwanda babite gentleman's game, ari abakobwa ari n'abahungu bose bigusaba kuba wuzuye. Ntabwo uzigera ubona umukinnyi wa tennis mu kibuga no hanze afite imyitwarire itari myiza. Ibibuga mu by'ukuri ni kimwe mu bintu dushaka gushyiramo ingufu. Ntabwo birahaza ariko ku bufatanye na minisiteri turimo turigira hamwe icyo twakora kugira ngo ibibuga bigere henshi. Uko twebwe gahunda zacu dufite ni ukugira ngo umukino we guhera mu mujyi ugere no mu byaro, mu mashuri, hirya no hino. Hari aho biri ariko ntabwo biragera henshi. Ni ibikorwa remezo bikwiye kugera mu ntara, mu turere dutandukanye, kandi turabiganira na minisiteri n'inzego z'ibanze kugira ngo turebe yuko byahagera. Aho bitari, ababifite ku giti cyabo badufashe, abana babyigiremo bitoreze.